jambo rye rirema muri kino gihe cyanone. Estamos entrando de lleno al mensaje. Turimo turinjira mu mwuzuro mu butumwa kandi turimo turatererwa mu iteka n'iteka ryose kandi mu rwego rwo hejuru ahantu mu bushorishori aho ikizu kigera aho niho twamaze kuzamuka zamukuze hano. Ubu turimo turinjira ubutumwa mu buryo bwuzuye bw'umwuzuro kandi bityo turimo turatererwa n'iteka n'iteka ryose mu bushorishori ahirengeye cyane habasha kugera ibizu twamaze kwinjira twinjiranye na rya jambo ngo zamukuze hano. Uko ni ugukomera gukomeye cyane ariko mu buryo buciye bugufi aho ni mu ihema rinini Grand Carpa Cathedrale. Izo ni zo nyigisho z'umugisha ni ukwizera ko guhindurwa ndetse n'izamurwa. Uko ni ugukomera cyane ariko kuri mu guca bugufi ukwicisha bugufi imbere mu ihema rinini Grand Carpa Cathedrale. Uko ni ugukomera cyane k'umugisha niko kwizera ko kuzamurwa ndetse no guhindurwa. Ubu turimo turinjira ubutumwa mu buryo bw'umwuzuro kandi turimo turatererwa mu iteka n'iteka ryose tukagera mu bushorishori ahirengeye cyane habasha kugerwa n'ibizu kandi twamaze kwinjirana na rya jambo ngo zamukuze hano. De lleno al mensaje y siendo lanzado a eternidad. Zamuka uze hano.